Gusa ubuzima bwawe kubera umugambi w'Imana. Hari umuntu Imana izahagurutsa kuri wowe aje kuzuza isezerano ry'Imana riri ku buzima bwawe. Mose ngo ari aho, mushiki wiwe ari hariya hakurya, umukobwa wa Farawo ngo afatwa n'ubushyuhe bwinshi. Iwabo hari piscine, hari ibintu byose yagombaga gukora, yagombaga, hari ibintu byinshi iwabo. Ariko iyumvire nawe, umukobwa w'umwana kugira ngo ahaguruke ajye hariya mu mwoga. Eh? Mu bishanga, upfa umugambi w'Imana. Umva mama, ibaza umukobwa w'umwana kugira ngo yirengagize amapiscine ari iwabo, irengagize amadusha ari iwabo, ariko ahaguruka avuga ngo reka njye mu mwoga hariya mu bishanga, njye kogayo kubera umugambi w'Imana. Kwari ukugira ngo Mose atabare. Izo ni inzira z'Imana. Nyeganyeza umubwire ngo izo ni inzira z'Imana, inzira z'Imana, inzira z'Imana. Mu gihe abandi bo bari mu buretwa, ntabwo biyumvira ukuntu bazatabarwa, ariko Imana yo irimo irategura umuntu ugiye kubatabara. Umuntu ugiye kubatabara bamutaye mu rufunzo. Urumva abandi bari kwibaza ngo Imana uri budutabare gute? Imana yo yateguye ugiye kubatabara, ariko ugiye kubatabara ni akana gatoya kandi kibereye mu mazi, kandi niko kagiye gutabara iryo hanga ryose. Mugabo nako kari mu buzima butenda kuba ubuzima, ahubwo bumeze nk'urupfu. Imana ica mu busabusa kugira ngo mu busabusa ivanemo ikigaragara. Niyo Imana igira gute? Imana irakora. Reka nkubwire, Imana izaca mu buhinga bwayo, izakoresha ubuhinga bwayo, izaca mu gukoresha imbaraga zayo, ariko izagutabara. Izagutabara kuko ni Imana itabara. Izakwiyereka kuko ni Imana yiyerekana. Izakurwanirira kuko ni Imana irwana. Izakwereka ineza yayo kuko ni Imana. Ah, haleluya! Ni Imana irwana. Kandi umusaza ako kari mu gatebo niko kagiye kuba umuyobozi w'Abisiraheli, niko kagiye kuzahangana na Farawo, kandi kari mu gatebo. Ariko Imana tuyigerire gutya, Imana ica mu busabusa. Haleluya! Niyo mpamvu burya umwana ujya umwubaha. Umwana yaba umuyobozi, umwana yaba perezida. Sema amen. Perezida, umwana yaba minisita, umwana yaba umudogiteri akomeye, umwana arimo byose. Umwana ujya umufata neza. Sema amen. Nubwo ufite umwana, ahubwo ujya umwubaha. Tuvuge amen, amen. Mose araho, nyina azi ko umwana we byarangiye. Nyina nta cyizere cy'ubuzima bw'umwana yari agifite. Tuvuge amen, duhereze Imana yacu icyubahiro. Nyina nta cyizere cy'umwana, cy'ubuzima bw'umwana yari kigize gute? Yari azi ko umwana byarangiye, kuko mushiki we yamujyanyeyo nawe atindayo. Ariko nyina yamubwiye ngo tindeyo kugira ngo uzamenye ukuntu ari bupfe. Niba ari amazi azamwica, uzaze umbwire ngo yishwe n'amazi. Niba ari ingona izamufata, uzaze umbwire ngo yishwe n'ingona. Mushiki we araho ngo umukobwa wa Farawo niho yamanutse, Imana iramuhagurutsa. Imana igiye kugutabara. Hari umuntu ubura amahoro, hari umuntu uryama akabura ibitotsi, ngo Imana imubuza amahoro. Haleluya! Imana igira abantu ibaburiza amahoro muri iki gihugu. Umuntu ufite igisubizo cyawe, ndamutegetse mu izina rya Yesu, Imana imubuza amahoro. Haleluya! Imana imubuza amahoro. Umuntu ufite igisubizo cyawe amuhamagare. Sibyo mbabaye? Umuntu ufite igisubizo cyawe abura amahoro. Uzajye gukora kiriya kibazo, uriya muntu abura amahoro, avuga ati ariko uyu mubyeyi atakira kwihere kuko yabuze amahoro. Erega Imana ijya ibuza abantu amahoro. Amen. Imana ijya ibuza abantu amahoro. Ngo ahageze, ngo arimo agendagenda gutya ku nkombe z'uruzi, ni umukobwa w'umwami, afite abaja, afite abantu bamugaragiye, ariko agendagenda gutya, ngo agiye kwitegereza, ngo abona akantu nka hariya. Abaja be baraza bamubwira ati: "Ma, gende murebe." Ngo baragenda barakareba, baramanuka gutya ku rufunzo, harimo umuntu. Ibi ni ibiki? Ngo bafarumuye gutya, ngo basanga ngo ni akana keza k'akaziranenge, k'udusatsi twiza, ngo gasa neza. Bahita baba ngo yo, ngo bahereje umukobwa wa Farawo. Umva ukuntu Imana iteye ubwoba. Uwagombaga kumwica, kuko hari itegeko se yashyizeho ko abana b'Abaheburayo bose bazica, none umwana atowe n'umwana w'umwicanyi. Uyu mwana kugira ngo ace amanota kuri se, sinzi ko byumvikana. Uyu mwana w'umwicanyi niwe wakamwishe kugira ngo ace amanota kuri se, ariko ngo akimukubita amaso. Reka nkubwire, hari umuntu uzagukubita amaso. Kandi uyu muntu yari no mu bari kuba bakubwirira nabi, ariko nakubaho naho umugambi w'Imana, azahita avuga ngo: "Uyu muntu rero ahubwo reka mwiyegereze." Ngo akimukubita amaso gutya yo, ngo ahita yumva imbabazi, ngo umutima Imana iwuzuzamo imbabazi, ahita aba ngo: "Yo," ngo ni akana k'Agaheburayo, ngo kandi ngo ni keza. Aba ati: "Nubwo data yatanze itegeko." Hanyuma icyubahiro, haleluya. Aravuga ngo: "Nubwo data yatanze itegeko." Amen, amen. Ariko dukeneye n'isaha. Yatanze itegeko ry'uko abana b'Abaheburayo bapfa b'abahungu, ndabyirengagije. Nubwo nari mfite ububasha bwo kumwica, ndabyirengagije, kubera ko uyu mwana impamvu adapfuye ni inzira y'Uwiteka, ni inzira y'Uwiteka mu Bisiraheli. Ni ikiraro kigiye kujabutsa Abisiraheli, niyo mpamvu Imana imuhagaze. Sema amena. Nubwo nari mfite ububasha bwo kumwica, ntabyo nkoze. Nubwo nari guca amanota kuri data, ntabyo nkoze. Kubera icyo atabikoze, Mose yanditsweho ngo kirazira. Erega ndabona ijambo kuri wowe rikwanditseho. Erega ndimo ndabona ijambo kuri wowe rikwanditseho rivuga ngo kirazira, niyo mpamvu warinzwe. Ntabwo nyumvise. Ndimo ndabona ngo kirazira, ntabwo ndiho. Ndimo ndabona kuri wowe handitseho ijambo rivuga ngo: "Uyu nguyu mumurebe, mwirebe," kubera kuko hari umugambi w'Imana ukuriho, niyo mpamvu warinzwe, kuko ntabwo wabisobanura neza ukuntu ukiriho, ko ntabwo wabisobanura neza ukuntu wicaye mu Burayi, ko ntabwo wabisobanura neza ukuntu wicaye hano muri iki gihugu. Ndebera umuntu wicaranye, mubwira ngo ni umugambi w'Imana wakuzanye. Ngo afata umwana, ngo aramureba, yumva imbabazi, ngo ahita agakura muri ka gatebo, akavana muri ka gatebo nyina yamushyizemo. Hari agatebo ubundi bagushyiramo iyo umugambi w'Imana ukuriho, hari agatebo ushyirwamo. Ariko ndatangaza ko Imana igiye kubakura mu gatebo kose mwari murimo. Agatebo washyizwemo ugiye kukavamo. Agatebo washyizwemo n'amateka ugiye kukavamo. Agatebo washyizwemo n'abarozi ugiye kukavamo. Agatebo washyizwemo na za karande ugiye kukavamo. Agatebo washyizwemo.